Ntabwo abanyeshuri b'iki gihe narabamenyereye. Uraho kwanza ushobora gutaha kino gihe, wowe ushobora kujya gukora iki mu rugo? Agomba gusa njye nataha nyine. Wari uri gukora iki uva no mu ishyamba gukora neza gwiki? Kanya tukivugane, tufate ibyo utaha, wute, genda utahe, uzarukanguza nyine umubyeyi. Animate nyine. Uzasanga aha ngaha Ikibazo uzahamagaza. Ntabwo nari Kano kanya genda umuzane. Ntabwo nari. Genda umuzane nyine, urasanga amagaze aha ngaha, wute vuba vuba. None mu kanya nyuma y'amasaha 2 tuhagera, nsanga aha ngaha. Ako rero peri nawe. Chacha nyine nakubwira kandi nicyo nari kunyongera man. Cyarambundi wene ntabwo gufite. Niko aha ngaha ni mu kigo cy'ishuri, nubwo turi mu ishyamba ry'ikigo cy'amashuri. Ngwiki? Niko sha, no si niweswa. None peri nyine. Yewe, nta muntu nta mukwa wose haranuka koko. Ubuse baba batandukanyiriza hese ubu ngubu? Animate, nukomeza uvuga amagambo menshi bakwita amafaranga nabi. Ngwiki? Abo bavuga amagambo make cyane mugiye mu ishuri. Ahubwo mwari muvuga ngo mu ishuri. Yo Rastaman! Tutawubona ko vava. Mugende, uzaruka ngoze nyina nyoko. N'undi mubyeyi wa gatatu naza azaturuka. Mugende. Mutahe bantu, mutahe. Animate, ababyeyi batuvuga. Muti vava tubona twaba. None se basi. Na hano mu kigo n'uwigisha abandi bana ibiranga. Genda. Ihute. Genda umwana wawe muzaruka muri. Umva bose, za mbunda na bya bisasu nabizanye. Wabizanye? Ubu ngubu twemerewe guturitsa ahantu aho ariho hose. Ndagaswingingiri, none se ndayifite, ndagaswingingiri we. Umva musa. Yo. Ngiye kubaturutsa we. Banje se warumva. Umva. Tugende. Mbaza. Nkeneye gusinya konti zose uko zaba zingana kose. Kugira ngo umwana wiga. Ahubwo naza ashaka. Yo, umva icyo kiviye. Umva iki kivuye, ndagaswingingiri, none se ubwo cyashobera iki? Izo renge se uri kuzizana kuri ndo warumva? Mana, agafata. Genda ugure umwana wawe mu kigo. Ahubwo nawe niba ushaka kwiga mu cyongereza tujye kwiga.